Maze gushiramo, ariko nsigaye mbona intandaro ubundi buriya yo kunanuka si kiriya gikobwa. Ashaka uburyo nagihigira umugabo kikamvira aha koko, kikava ku nkono, wenda nanjye nkageraho nkareba yuko akabiri wenda kagaruka koko. Mana yanjye, ariko umugambi ni uwo nguwo, kigomba kumvira aha ngaha kigashaka umugabo. Ariko nyirarunya, iyo ubyutse uteretse amannyo aho ngaho, uba wumva urimo ubyukiye mu matelefone, uba wumva yuko ibintu bimeze bite? Reba iki gihe kiba kigeze, nta n'icyayi urateka byibuze ngo umuntu yinywere, ahubwo uri mu matelefone uraho urimo. Basi se uri no guteretana wenda ibintu bizima kugira ngo turebe ko wabona umugabo ukigendera koko, ko mbona nawe turambiye? Sinyibyibuha, nsigaye mbyuka saa 4 nkasanga nta n'icyayi watetse. Ubundi uba wumva biri bugende gute? Ubundi wagize niba ubona urambiranye, basi ukishakira n'umugabo byibuze, ukagenda ukareba yuko we mwazashobokana, ngiye ko nkuhaza. Ubundi wabona utarambiranye muri uru rugo koko. Ariko kuvukana n'ibihungu byinshi ni ukwigusha ye. Aka ngaka ejo bundi ntabwo nirirwaga nkaheka. Kanigendere, reka nigendere utazongera no kumenyera. Genda icyiza, wazagenda ntuzanagaruka wakicucu. Ngira nkugire. Urakoze. Meze neza. Ndumva ntabwo ari kurusha. Yego ari sindi basi umaze gukura. Oya ndacyari umwana. Umwana se umwana. Umwana ufite amabuno ndagutya. Cyanda cyari umwana. Ubwo warakuze. Narakuze nyine cyangwa icyo tugisoza. Oya se kandi. Usigaye utohagiye. Oya ntabwo nakurusha. Ewe ni ukuri kw'Imana. Usigaye utoshye nk'itunda riteye muri pipiniyeri. Yego kumana, ubwo niwo usigaye warabaye muremure. Asubiyuza ku agakara gakeye. Dahira we n'umurumbu. Yego. Ase buriya we yuza kuba nk'inka wari kuzajya ukamwangana iki. Ehe, n'amapira 5. Ako ndashaka ariko nkwisabira ikintu kimwe. Petit frère, yo mbona ibintu bijya kurya muri iyi minsi mikuru ngiraho ingaruka mwa. Byihorere. Mbona kumva mu nda birazamutse. Bana kabisa si byiza. Akibazo. Aya amazi hasi. Ntabwo muzi ibintu mbonye, ibintu by'ubugoryi mana. Ari amazi ntayo kumesa mani, ntabwo ari ay'iboko mana. Ndumva ibintu mbonye. Ntabwo muzi ibintu bibaye. Bicashi nyina runyonga. Mbese mani nguremo akantu. Aya banza wumve. Bicashi nyina runyonga. Munyuzaho n'igisara hakeno. Uvuze? Gutya biki? Ahubwo ibintu byaciye. Byaciye. Uvuze ngo yari ari igisore barimo baravugana ibintu by'akazi. Uretse mbanze ndebe. Hari igisore. Zirebe iki cyakara ko nayo ikigogi. Zirebe, zirebe. Avuze, zirebe. Avuta. Kama mbona uzabimbwa none wundi mama waramurundiye wakicucu. Ngwino ariko ubona mwayo. Ngwino. Turabona bitaciyemo. Kuzi. Ijuru kandi nabibwiye mama byaro uriya mukobwa. Rero nshaka ko twijyana abahungu gusa. None ndebera ibintu barimo. Buriya se kiriya gikobwa gihagaze hariya. Ariko njyewe ntiwajya no gushaka igiti nabihura gusa. Bakivura umusare ko nta bintu mufata amabuye tugitere kiriya giti. Ubuzima bwe ntabwo muri Agrafu ubundi ubona utari idage man kuri wagica kende. Nuko mutabizi. Ese wowe man kamanze nkubaze watugize amahirwe twaba tugiye kubona Nyarunyonga agiye kumvira aha. Areba ko nanjye nafata konsiye ku nkono. Agrafe. Erega yabivuze. Warumbiye mama ubu ngubu byibuze meri yakaba afite umwuzukuru. Ugiye kuzana nakubwira dore ibyaruma birashaje. Ubuze n'ikimujyanye. Mana njyuri. Ubuze mujyanye. Murekazana no kuzukururera. Kimujyanye. Kitamujyana se akazu kazaguma ahangaha. Ariko wabonye rutareba narwanya mu ahubwo wowe utagira vanga uva ahangaha. Dore ibyanwa dore byasha n'imvi sinakubwira. Reka mbabwire kariya gakobwa gatangiye kwigira agashenge. Agashenge gute umaze gushaka agashenge se ntabwo ari cyo kigero. Ntabwo ari cyo kigero. Kuzana akana. Wazagiye umenya ubwenge ariko mwana ugaca akantu k'akenge mwana. Ugiye kujya kuzana inkoni zo mbona uri umuntu w'umudage. Kandi grafro uri umudage mwana. Dore usaziye ubusa aho ngaho. Agenda n'urwigiribono mwana. Dore usaziye ubusa nk'imyungu dore ahubwo umuntu yanagukubita inkoni. Mva mbese. Urugo rwa nyoko rugabanya ibintu by'ububono mwana. Ahubwo wagiye gushaka umugore ukaduha kuzukuru. Bimeze bite? Umugore yereka mbwira. Uraseganya zana dore ko cyabaye. Dore ko cyabaye dore dore dore. Andebera ava. Ava. Ndabatera amabuye mwana genda ziko cyagasereganya cyafashe amabuye cyasize ariko twe tugiye kubona umukwe dore twamara umuhungu nabonye arimo aravugana na mushiki wacu none dore yafashe amabuye yasize arimo ashaka kurwana ngaranga ashaka gukubita mushiki wacu yabaye ikisi nijye kureba ibintu bibaye kandi ndebe nijye kureba nk'umuntu w'umugabo ugatekereza agasereganya wabaye gute urabona ngiye kubona umukwe none ugusakuzana bya bisazi byawe warandumbiye n'ubundi nta kintu umaze ndebera umuntu uriya ni umukwe wanjye ikibazo ufite ni ikihe uzi ko abagabo babuze nawe ukazana ibintu by'imikino mufukina imikino wowe waraturumbiye nta mukazana dukeneye hano w'ubugoryi bwawe none ugushaka no kutwirukanira ubu ngubu ngiye yaba ndi wowe mama yakaba yarabonye umwuzukuru none ndebera ubwanwa uruhara sicana zakigire niko aranamusoma mwana uri ikiponographe kuki ushaka kwica ubukwe bw'undi mwana kuri wacu dore agiye gutogaza atamuhobera se wagira ngo bigende gute atamuhobera niyo urwo rungano niyo myaka arimo mwana wagira ngo muri nkaho usanzwe usa nk'imyungu bro watujije mwana uko nabayigeze buriya mwebwe hari ikintu mutabazi igiki iki tutazi uzi yuko n'uruse yamuteye ubundi se cyo ni iki ni ikibazo akana kamwe twakarera ntabwo katunanira urumva ubu ngubu byibuze ntabwo ukeneye n'umuntu kwita anko ariko rwose uyu muhungu arasetse ubu se umuntu azamugira gute yabuze kuzana umugore yirwa yicaye mu rugo none ntanashaka ko na mushiki we agenda ntabwo mubizi mwebwe ntabwo mubizi ntabwo muzi ko noneho azanamutera inda y'abana bane kweki kweki bane kweki umva rero agaseganya nabareze binduhije ntabwo ushobora kubyemera ntabwo ushobora kubyemera ngiye kubafatira imyanzuro reka nze nabereka mu mitana nigende.